Twongeye kubasuhuza rero kandi tubaha ikaze mu biganiro tubagezaho umunsi ku munsi hano ku rubuga rwa Swatase. Twizere ko mumeze neza. Rero nta kindi kinzanye, ngira ngo mumaze iminsi mureba kuri televiziyo y'u Rwanda, mureba kuri igihe.com, mureba no ku mbuga zacu nkoranyambaga, mubonaho amatangazo twashyizeho tuvuga ko dufite cyamunara. Rero ni cyamunara yagiteganyijwe ku itariki 15 z'ukwezi kwa 2023. Rero nk'uko mwabibonye ndetse mwagiye mubisoma cyangwa se mwabirebye kuri televiziyo, nagira ngo mbabwire muri make, kugira ngo ngusobanure muri make uko cyamunara iteye, hanyuma nuko nawe ugomba kwitegura kugira ngo izakubyarire inyungu ndetse ifatika. Muri make rero, Swatase Company Limited muratuzi, muratumenyereye yuko ducuruza imodoka tukanazikodesha. Musanzwe mubizi yuko iyo ufite imodoka, donc iyo ukeneye imodoka yo kugendamo, gutemberamo, cyangwa se ukeneye ubukwe, cyangwa se ukeneye kujya gusura abantu, murabizi ko hano muri Swatase ariho ushobora gukura imodoka nziza kandi itaguhenze, ikakujyana ikakugarura, cyangwa waba ukeneye umushoferi tukamuguha. Ibyo ni ibintu musanzwe muzi, rero murabizi kandi muzi ko twa dusanzwe tubafitiye n'indi gahunda idasanzwe yo kuba uza tukagugurisha imodoka, twanyiza tukayiha n'akazi. Ni ibintu abantu bamaze iminsi bishimira yuko dukorana neza. Rero muri make nandi kubabwira muri make Swatase, ariko by'umwihariko rero tubafitiye cyamunara. Hari imodoka za Swatase yari sanzwe ikoresha buri muri gahunda zacu nka Swatase. Imodoka ntago tuba dushaka ko imodoka yacirenze imyaka 2 hanyuma tugata tuyishyira ku isoko. Rero uyu munsi wa none tubafitiye cyamunara, icyo cyamunara kirimo imodoka za Swatase dushaka gutanga. Hanyuma izo modoka rero ziparitse kuri parking ya Swatase iherereye igikondo uciye ku ruganda rwa Plastic Industry rwo kwa Mironko, hanyuma ukakomeza imbere gato usa nugana kuri Naeb ku marembo ya ruguru uhita ubona n'ubundi byapa byanditseho Swatase. Hanyuma aho niho imodoka zacu ziparitse, no haba parking ya Swatase. Rero imodoka niho ziparitse. Rero izo modoka birumvikana ni nyinshi. Icyamunara iteganyijwe ku wa gatatu tariki 15, ariko gusura bizatangira ku itariki 11, no kuvuga ku wa gatandatu kuzageza kuri 15 n'ubundi mu gitondo mbere ya saa sita, hanyuma saa sita, nyuma ya saa sita saa munani hakaba icyamunara mu buryo butaziguye. Rero usabwa kuza ukaba wakigurira imodoka wifuza ku mafaranga make, ugatunga imodoka mu mujyi wa Kigali. Nta mpamvu yo kugenda n'amaguru, nta mpamvu yo kugenda usaba lifti. Iyo umuntu w'umugabo ukagenda usaba lifti, nawe urabyumva. Kandi ushobora kuza mu cyamunara cya Swatase ugahita wiguriramo akamodoka ukajya ugendamo, nawe ukaba umusirimu nk'abandi bose. Ikindi ushobora nanone, twabashakiyemo promosiyo, ushobora kuba nawe ufite imodoka ushaka kugurisha ariko ukaba warabuze uburyo yagurishwa, cyangwa se ukaba donc mu buryo butandukanye hari ukuntu utabonye umuguzi. So rero wowe ushobora kuzayizana muri Swatase, nabo natwe tukagushyirira muri iyo cyamunara twateganyije aho ushobora kuyiparika, hanyuma nayo tukayishyiraho ibirango by'uko iri kugurishwa mu cyamunara, abantu bakaba baguha amafaranga nawe ukarya ku mafaranga. Ikindi ni uko rero muri uko kuko gusura bizatangira kuri 11, urasabwa nawe kuzana iyo modoka mbere kugira ngo isuzumwe, ifotorwe, yandikwe ibiyiranga n'ibindi bitandukanye kugira ngo izabashe kugurishwa mu buryo butakugoye. So rero muri make nandi kukubwira ku cyamunara cya Swatase giteganyijwe ku wa gatatu. Rero niba uzasura urasabwa kuzakiri kare. Ikindi ugomba kuza niba ushaka kwigurira akamodoka keza, ukaza noneho muri iyo cyamunara, hanyuma ukigurira imodoka abandi batarazi gutanga. Hari igihe watinda ugasanga abandi bagutwaye imodoka nziza washakaga. So rero ntabwo bigoye, ushobora guhamagara kuri 0778 724 5513, cyangwa ukatwandikira kuri Swatase
company@gmail.com hanyuma tukagufasha ukitabwa n'umukobwa mwiza cyane ugusobanurira iby'iyo cyamunara uko waza icyo waza witwaje byose wifuza kuri telefone bashobora guhita bagusobanura mugoma natwe rero ibiganiro byacu nakagaruka tuzakomeza kugira tubasobanurira hanyuma ugize n'ikindi kibazo wagira cyangwa se ikindi wakifuza kumenya wajya hasi muri commentaire hanyuma ukagira icyo uvuga natwe tugahita tugusubiza mu buryo uri direct cyangwa se ukajya no kuzina imbuga nkonyambuga zacu yaba Instagram, Facebook cyangwa Twitter wandikamo @swatas ubundi ukabona ibyacu byose tukubwira. Mugumane natwe rero turi kumwe turabakunda. Waba wifuza kugura imodoka cyangwa kugurisha iyo ufite ntugacikwe na cyamunara ya Swatas buri byumweru bibiri naho kwa gatatu tariki 15 Gashyantare 2023 ibindi bisobanuro ni kuri iyi nimero Swatas in your services.